Yes, reka tubashimire cyane mwe mwakoze subscribe kuri Mano G Official, ndetse namwe mukomeje kugenda mureba amakuru n'ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi. Ni kuri uyu wa kane rero aho polisi y'u Rwanda yerekanye umugabo ukekwaho kugenda abeshya yuko ari umusirikare ukomeye wa RDF. Uwo mugabo rero akaba yaragiye ku ruganda rwa Volkswagen rusanzwe rukora imodoka i Masoro, agenda akodesha imodoka, ndetse bavuga yuko yishyuye neza mu kwezi kubanza, ndetse ukundi akaba agenda atishyura, baza kumukurikirana basanga uwo mugabo yarabeshyaga. Reka tubikurikirane. Mwiriwe, nkora muri Volkswagen. Amazina? Nitwa Ngango Alain, nkora muri Volkswagen, ndi sales and fleet coordination. Nahamagawe na Lieutenant Kano Gasana mubonye, ambwira ko akorera inzego z'umutekano za gisirikare, ko imodoka y'akazi ka gisirikare imupfiriyeho, ko yari akeneye imodoka byihuta ndetse bwangu, ko dutinze yanadufunga, ko bikenewe ko twamudeliveringaho imodoka. Ahita yishyura neza nta kibazo, ayimarana igihe kitari gitoya yishyura, ariko haza kugera igihe amara ukwezi atishyura. Amaze ukwezi atishyura, dutangira tubiha ababishinzwe bo mu kazi ko bamwishyuza, babasha gukorana na RIB ndetse na polisi y'igihugu kugira ngo bamukurikirane turebe ko yakishyura. Bamukurikiranye baza gusanga atari umusirikare, ahubwo ari kimwe natwe twese, ari umusivile. Ni muri urwo rwego twaje hano kugira turebe ko batwishyura amafaranga y'akazi. Amafaranga yabahaye nangahe? Mwamuvuze ko yari amaze igihe abishyura, yabishyuraga amafaranga angahe? Yakodesheje imodoka ya Maroc. Iby'amafaranga total yishyuye byasaba kureba mu mibare mu mashini muri database. Ayo yari agezemo yari amaze ukwezi atishyura. Kugira ngo mwemere guhitamo muha ikinyabiziga, babwiye ko ari lieutenant cyangwa se ari umusirikari, mugahita namwe muyimuha gusa, nta buryo mugira bwo gucekinga kumenya ikinyabiziga ni runaka ugiye kugitwara, ni uru rwego rugiye kugitwara? Yatubwiye ko kubera impamvu agize iy'akazi mupfiriyeho kandi ikaba ipfiriye mu nzira, twamuha dépannage, izindi process zigaza gukorwa n'urwego rwa gisirikare akorera, kandi ko ari mu mirimo yihutirwa kandi ifitiye igihugu akamaro. So uwamushyiriye imodoka ntiyamuhaye umwanya wo kuba yasinya contrat nk'uko ubundi biteganywa n'amategeko y'akazi. Uwo muntu, uriya muntu muvuga, ibyo byose byabaga kuri telefoni cyangwa mwaramukurikiye, mwaramubona? Bwa mbere yaduhamagaye kuri telefone, ariko yaje kumitinga n'abakozi bacu abari hasi yanjye, ujyana imodoka baramitinze aramubona. Ni nayo mpamvu byoroshye tubibwiye ababishinzwe bo kwishyuza kuba bamukurikirana. Watubwira iyo modoka yarayimaranye igihe kingana iki? Yayimaranye amezi asaga hafi atatu n'atatu, ako ukwezi kumwe niko atari yarishyuye. Ntabwo mwazi? Ntabwo yari kubikwereka kuko yabaga ari busy kandi amasaha y'akazi yamufashe. Yari yemeye guhura na bamwe mu bakoresha banyu nk'uko bivuze bo hasi, barahura face to face? Uwamushyiriye imodoka yaramubonye kuko niwe yayihandinze over. Ako kanya niho twibazaga niba nta cyangombwa nibura yamubajije kiri hard exact. Yari busy cyane ku buryo yahise ababwira ko yakererewe guhura n'abayobozi be bakuru, niyo mpamvu yabashije kuba nta byangombwa atanga. Murakoze nawe. Twabajije CP Kabera, umuvugizi mukuru wa polisi, agira icyo avuga ku kibazo cy'uyu mugabo. Ikibazo cye ni nk'icy'abandi tujya tubereka buri gihe hano, bigaragara yuko bahitamo nabi, bahitamo gukora ibyaha, bahitamo guhemuka, bahitamo kwiteza ibibazo. Umuntu nk'uriya w'umusore kwiyita umusirikare, ukiha ipeti udafite, ukajya gukodesha imodoka, wageraho ukambura abo uyikodesheje, birumvikana ko ingaruka ziba ziremereye. Ubwo rero urumva gutera urubwa urwego nka ruriya rw'igisirikare, ariko noneho ugashyiraho na biriya by'uko ugenda nyine ukaba wabeshya abantu ukabambura, ntekereza yuko bitazamworohera. Ariko rero ikibabaje ni iki? Ikibabaje ni uko ntabwo ari ubwa mbere twerekana abantu b'abatekamutwe biyitirira icyo batari cyo, abiyitirira kuba abapolisi, abiyitirira kuba abasirikare, abiyitirira gukora mu nzego zitandukanye, tukabazana hano tukabereka. Buriya nicyo tuba tunagamije, kugira ngo abantu babiveho, kubera ko abikoze bakamenyekana barakurikiranwa bagahana. Ariko ikigaragara ni uko nyine, kuko nta uri mu mutima w'abantu, hari ugira akavuga ngira ngo agatekereza ati buriya wenda. Inzego zarabyibagiwe, polisi yarabyibagiwe, ariko ni wowe ukwiye kubyibagirwa kubikora, kuko iyo wabikoze bikamenyekana polisi iragufata. Nicyo twavuga kuri uriya.